nshitse mu mujyi telefone yanzimanye sivyo sister amira twaza tuvugana ngo uratega imodokari za muhike noneho njewe bamakanga bambaza nkabwira ngo njewe ko ndaja muhisha no ko mbaye ko ndaja muhike Avandimwe twongeye kubasuhuza mwese aho muherereye ku migabane y'isi turavuze ngo mugire amahoro y'Imana. Iyi ni ya channel yanyu mwakunze cyane Gahwera TV1. Rero ku muntu utarakora subscribe na ikore na share na comment na like kugira ngo ibiganiro byacu muza muyibonera ku gihe. Rero turasuhuje mugire amahoro y'Imana. Hanyuma none nabazanye umutumiro ntago naje nje nyine kandi nabazanye umutumirwa reka tumuheze ijambo abanza abibwire kandi abibwira umuco wacu wa Kinyamurenge kugira ngo abantu bamumenye. Ngaho bibwira abantu muvandimwe. Arakoze cyane muvandimwe Gahwera TV1 turishimye kwisanga muri studio zanyu kandi twishimira n'ubutumire bwanyu turabashimiye cyane Imana ibamugisha. Rero ku mazina nitwa Masengo Alex ndo umupapa ndubatse umugore umwe n'abana babiri iwacu muri Kongo badutuye mu Minembwe nkabambarizwa mu gihugu ca Kenya Nairobi. Abakorera ku kinyamakuru cyitwa Michel Pakaling TV aho niyo mugenda musanga ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Rero tukaba twishimiye kwisanga muri studio za Gahwera TV kuri ubwo natwe turegereje. Urakoze cyane muvandimwe ugeze neza kwibwirana n'umuco wacu wa Kinyamurenge. Mu Karingi se wavuye ojyari bankutubwira kigihe wavuye mu Karingi. Navuye mu Karingi. Mu Karingi nuvuga ngo mu Karingi niho kwitongo niho kwivuko niho navukiye ndakurira bava 2016 nubwo navuyeyo nahise nza direct muri Kenya. Muri Kenya. Mu Karingi ni nkiki cyane kiranga mu Karingi ku bantu batahazi kuko hari nk'abantu benshi bagiye bavukira ino mu mahanga bazabumva gusa mu Karingi batazi ngaho nkutubwira nyine uko hateye. Arakoze cyane umuvandimwe ikiganiro gigomba kuba gifite baraga kuvuga ngo abantu batazi mu Karingi reka manze mbe nkurokarize Karingi mbabwire Karingi ukuteye yariyo. Kwa Karingi na gace gatuye muri ho plateau kakaba kagoswe n'imihana igera kuri 6. Mahana wa mbere ni Bidegu Rubemba Mutunda Gitavi Irundu yani 5. Kuvuga ngo iyo ni imihana izungurutse Karingi. So Karingi ni ahantu heza cyane ahantu haza hera n'imyaka myinshi. Ari Ntanza ari haba ibijumba hari ahantu bitire ngo ni ibijumba ako nakandi gace nyine ku bijumba kubera gusa kuntu byagaza bihera. Ibigori byo ntituvuze Tanzara iba hariye ibyiza zo mu Karingi abahatuye barahazi ni heza cyane kandi turahabakumbura cyane. Ese mu Karingi naje nigeze kuhagera nka kabiri enza numva ngo haba Karingi ya mbere ni ya kabiri cyangwa nimwe gusa. Haba Karingi ya mbere ni ya kabiri. Kuko Karingi ya mbere ni iwacu ni itangira. Karingi ya kabiri wambutse nyine uruzi yitwa Karingi. Ntantu mwose peza komeza uzoza mukaza kugaturira. Naho. Ngira ngo abantu mu Karingi barumvise kabisa. Barahumvise kandi barahakumbuye. Ese kuva mu Karingi uja mu Madegu uzuca hehe kuko uvuze yuko Karingi goswe n'imihana itandukanye uva mu Karingi uja mu Madegu uzuca hehe? Nuvuga ngo uva mu Karingi uja Madegu mu centre nuvuga ngo Madegu niyo centre. So nuvuga ngo ari inzira nka zibiri ushobora gucamo. Hari inzira y'Irundu ushobora guca Irundu ugaturuka Madegu. Hari inzira yo mu Ndegu kuri Gitavi ugahita ugira gute ugahita ukomeza Indegu zose kugeza
ugeze mu gatanu ukinjira mu centre y'Amadego. Nizo nzira zibiri. Kuriya kuva hari iwanyu uja Irundu ni umwanya muremure cyangwa gusa haregeranye mu buryo wazukira ugasura ugataha ahantu y'iminota cyangwa ni ahantu h'amasaha? Ni ukuvuga ngo hariya kuva mu Karingo kugera mu Madego tuhagenda nk'ikintu cy'isaha. Ariko umuntu uzi kuhagenda neza iminota 30 wahagenda, umuntu w'umusore 30. Uzi isoko yitwa Gatanu mu Madego? Mu Gatanu ara ni wari kwijimbo. Mu Gatanu ni karakanje. Kiza wibuka mu Gatanu kugira ngo ukumbuza abantu, kuko icyano cyane twavuze ko tugenda twibaza ku bintu by'iwacu dukumbuza abantu gakondo. Ni kiki cyane wibuka mu Gatanu ikintu uzawumva nyine ukuvuga ngo urakumbuye isoko ya Gatanu? Mu Gatanu ikintu cyambere cyahabaga cyiza nagaza njayo isoko y'inka. Isoko y'inka yabaga hajya hirya ya Gatanu gutya. Mwarimeshije nk'inka uzi ko ishikikagugwa itajinga ngo wewe itahane. Uzi ko nigugwa uragukubita $10. Aho ahantu habaga ari heza. Ikindi Gatanu nyine kindi cyagaragaza kwiza cyo nje cyo genabayeyo abayeyo nkiri umumu. Kubera ko sinashaka mu isoko y'abagore. Niberaga ahantu mu tuzu twa Kanyanga twa Forode aho ngaho. Ariko isoko ya Gatanu yabagamo ibintu byose. Yabagamo izo tubona amabenyi hano ni KDF. Hari abantu bakunda amabenyi cyane. Amabenyi habagamo na za boots phrase ndayizi cyane. Za birato birebire vyirabura bijya abasaza bazambara ruguru. Umusaza yagzamuye kubita kamera gusenga. Ikabisa boots kajana gusenga. Iwacu umuco wacu wari mwiza cyane. Kandi abantu tibo kwitaye ngo barareba ngo wambaye boots ikareka. Ariko hano uzambara n'ikitari boots bakaza bahambira gusora mu kanisa. Yego. None se numvise nk'igihe abantu ntabwo washaga nko mu Gatanu byibuze bakwikoreje k'ivyo bijumba, kuko wavuze ngo iwanyu habaga ibijumba ntibakwikoreza ibijumba ngo uje kubigurisha, cyangwa n'igihe wageze mu isoko bikajinga bikaba ngombwa kandi usubiza uzikoreye? Urakoze cyane. No kuvuga ngo iwacu twebwe ni mu Karingi, mu bijumba na handi imbere twe ni mu Karingi. Kandi ico gihe twebwe ntabwo twagendaga twikoreye ibyashara. Mwabitwara hehe ngo nta modokari ziba ruguru cyangwa za mukokoteni? Iyo abagore ni bagazaga bikoreye. Naho twebwe nimba bafite gutwara mu Gatanu washobora igifura cyangwa washobora inka ukora kuremesha, cyangwa ukaremesha inkoko. Tigeze kuremesha inkoko naziremesha mu Gatatu. Ni hafi ni wacu. No kuba ngo niho zagugwa gase. Mu Gatatu ni inkoko zagugwa. Ico gihe twara dusabanaga n'ababembe bakinuka inguri baza kugura nyine byashara. Tukazibashira bakaja kuzigura. Wari waremesha inkoko nimara ngo inyagirirwe mu nzira ushike ijinge, kuko hari ukuntu inkoko yabaga itaranyagirwa akazigaragara ko ari nini, ariko amara kunyagirwa ikamera nk'agaturage. Wari waremesha inkoko ushike ngo ubure intuze umugoro kubera yuko anyagiwe. Inkoko evandimwe inkoko nazo wanga inkoko twari tuzemesha. Nuwanga ko yanyagiwe izitakaza ibiro. Ubona ko intoye kandi ari inkoko nkuru. Igatuma ikushingira ukayitahana. Ariko zagaza zigwa inkoko ntiyoshinga kuko bagazigwa. Kandi iwacu bakunda ibintu bijanye n'amakoko. Azagura cyane. Singapana kandi kazino zino bazatera imiti zigakora mu zumweru 2. None surumva inkoko zano zitandukanye n'izaruguru cyangwa zose nico kimwe? Ziratandukanye. Izi wacu cenyeji. Iza hano ziba ku miti. Kandi izi wacu zo nta ntizaga zinagwara. Iza ngaha nuvuga ngo zivuka gutya kama itera ushinge. Cyo usanga n'igufwa ryayo n'umwana urunje azari kangiza igaturika. Nuvuga zituba tujya bazazitera imiti. Isi tujya bazazitera imiti. Inkoko nziza ni ziba mu byaro. Ya mu byaro muzoje muzamuzana inkoko mu cyaro zacenyeje. Uzuyijya wikatisha igisu.
ikindi nari numvise ukora ku bintu zo kuvuga ngo uruguru waramwaga ni titwamenye ikintu waba nk'udusobanura niki wamwaga kuko ibimwagiga ni byinshi ni waba nk'udusobanura ikintu wamwaga ruguru icyo gihe nari ntarakizwa ariko nyine Yesu yangiriye neza ngo icyo gihe ruguru mu kanyanga ajya mu gatanu gucya muri twatuzo no mumera umumera twiyambaniga nicyo kintu bacana umumera abantu bwanyu bazagaragara nk'umumera ukarinye cyane nicyo kintu ngo cyari gihaba cyane za karindwi icyo cyari cyatumye abana bose basubira inyuma abana bose baraforoda kubera usanga umuhana harimo itariyo umunsi umuhana wa mutare yakanyanga wa mutare y'umumera aho abana bareke kumwe kubona base babamwa niyo maraza ngo bareke ndetse no gore barase gafatira kumwe bazamwa za rukopo ngo baratwite ko mwakene ngo rukopo samwe ndakamugura rukopo ya indi kanyanga n'umugore w'umunyamarenga kayima umugore w'umunyamarenga bazazima rugo kubera nyine ngo ni kubera nyanga twite ngo ko ngo bamuzene gake ariko no mumera bamwaga nti bamwaga akanyanga na arabazakama urabaza yega osu muforodese wazicugiye icyakoze mwari muziranye kuko nawe wakaza ntabwo nawe yoza kumusaba nkati none se ikibazo cy'ubuforodere ni kimwe kibiza bitora wenda ngo ni mukuru nukuba ngo ikigero murimo uzusangira n'umuntu wese jewe ndageza ngira magana mu gatanu kicara n'abagabo gafumura inzoga abagabo tukicara n'abagabo bakuru bakamura umufumura kadifumura twicara n'abasaza bakamwa izo ntibigira ngo uri mukuru ngo ni muto nukumwa gusa uburi abandi aza ese ubwo naho ni gihe kimwe bamwe bajaga kumwa wenda igihe cyo kwishura bakabura amafaranga icyo gihe mwabigenzaga gute mwebwe icyo gihe ntikigeze kuba wenda ngo mumwe inzoga igihe cyo kwishura mu buri faranga zagenda icyo gihe twebwe undi iyo abamwiye uko bazabigenza muzamuhaga amagarana umwe nimba afite igihumbi undi igihumbi mugahuza mwese mukamugura mwese mukamumwa ariko hari abantu bajanja bahabaga siporo umuntu bageze akamwe ati ngiye kubagurira yarangiza ati mufate amacupa 5 mashiraho yarangiza akamwe ati ndaje masaye basika mwishura zanzoga mutafaranga mufate mutazifite icyo gihe nicyo nyene mbaje icyo gihe cyageraga mudafite ifaranga mwabigenza icyo gihe aho ngaho habaga hari kureka ahantu mwera baba bazi bafite n'ikizere kandi uraba mumwe iyo bamukiriya wawe nyine bamuziranye nigeze kubona umugabo igihe kimwe ashaka kumwe inzoga ashike aburi faranga zo kwishura bamafata ikoti giye barabisigarana ahagaze gihe batagasigara ikoti wagize amahirwe abandi ukamusanga ko barabakubita bakabagira gute kuko babuze izo ni ingaruka ziki z'inzoga nta kindi ingaruka z'inzoga ni ico ngico inzoga zituma ukora amakosa none si icyo gihe reka nkubaze ijana icyo gihe nko bazi kugurira nyine ukanagura ukoresha ifaranga zawe icyakoze tuvuga ngo wazimwa ukoresheje ifaranga zawe cyangwa abandi bantu bakazigura none ubu nyine woze kugura ndi buzima inzoga urazingura utasinze ifaranga inyuzwe na simana oya narimbashije kuko hari igihe bazaba ngo umuntu ikintu yakoze hari igihe aza kisubiraho ubu nyine woze kugura ndi buzima wozingurira gute kandi ifite ifaranga z'uzuba ntanzigura oya nyine nkubwire ushobora kuba uzifite ifaranga ariko wazipanga ikindi kintu jewe ndabajije sivyo kubu nyine woze kugura ndi buzima we nsubiza ngo woze cyangwa sinuzima zino gute kubereke kubera naziretse cyangwa kubera ko wakijijwe nyine naraziretse kandi uretse ikintu bigaragara ko wakijijwe ugomba kureka iyo uretse ikintu bigaragara ko ati wakijijwe wakiretse none se nta bantu uzibona bazareka ikintu bwacakagisubira ubu batarakizwa iyo umuntu aretse anagasubizwa aho ngaho reka ngusobanurira ngo abukeye kuvuga ngo iyo ubona umuntu arakijijwe yarangiza agasubira inyuma hari ikintu cya mbere ababuze cya mbere aba yabuze kuvuga ngo nimba uwo mutima yari yawugize wo gukizwa akavuga ati ndaretse ndakijijwe ndihanye ikintu aho ngaho ikintu gita gikoreka direct iwe ahita aje mu rusengero iyo agiye mu rusengero ahita yitandukanya n'inshuti mbi yarangiza kumva akabona umumenta ugomba kumwigisha kumuba hafi kuvuga ngo iyo ubonye izo bintu
dushobora gusubira inyuma. Ariko nubona wa wundi araretse yarangiza kandi akirirwa hamagarana n'abajya basangiraga barangiza akasa kandi ntaje mu gusenga akazarirwa muhira azasubira wa wundi byanga kudasubirayo. Impamvu nari mbivuge gutyo kuko nigeze kubona igihe kimwe umugabo wiriya nyine wacu za Minembwe akizwa arangize aramaruka yike za Uvira baje gusaba amazi mu Afurero babahera amazi mu gikombe kirimo akanyanga none abandi bagabo bararekera yewe iki gikombe ko kiranuka akanyanga none ntitwakimeramo amazi wa mugabo kandi yarakishijwe pe yari yarabiretse yamahindukira n'abagabo amabwe umuntu wabona ngo aya mazi neza ngo niyaza amara inyota vuga yuko nawe urumva anytime iri kuzasubira ku kanyanga. Oye uwo nguwe ndaye frode oyegeza foroda so kuba yasubirayo n'umuntu yegeza foroda gusa abo ni nk'abari bari bamuzuye ariko ngiye mushoma kanyanga abaye akagutomeye. None se kuri ubu umuntu tuvuge yakora imirimo biri nuko ngo umuntu ya foroda agasubira akaja mu rusengero birashoboka kuja mu rusengero ho n'umupagana azajayo umva ariko ntushobora guhabwa inshingano uri umupagana tiwazihabwa ariko gusenga wagenda sibyo kuko n'abaje gusenga bose siko bakijijwe ariko nuko ngo iyo ugiye wenda nta n'umuntu uzi uko foroda icyo gihe nuko ngo wazakira gute wenda nta nabantu bagukekera cyane cyo kintu wari wewe nyine ubyiziho cyangwa n'abandi babizi wewe ubiziho kandi ukora umurimo w'Imana kandi nuko ngo nta kintu nuko ngo ibuye iyo riserutse ku musozi abantu bari kukisha isuka kandi nawe kugaragara ibibazo nuko ngo kurumva dufite abantu dufite n'undi mukanisa ari abafroderi mukanisa menshi hari abafroderi b'amadiyakoni hari abafroderi aba pasiteri hari abafroderi baba yumva hari abafroderi nuko ngo abafroderi barahari ariko uvuga ngo Kristo ni ku muntu giti ciwe kandi ufroderi tuvuga si inzoga gusa cyane usambanyi ni ufroderi ushobora kusambana umupasiteri ukabwiriza ugatanga ameza ukagira uti umva ariko uriki ufroderi icyo ni cyaha wewe nyine wewe yiziho cyaje gucira urubanza kuko uriya nawe yogenda akamuzoga akaza mu kanisa kandi ari umudiyakoni afite abantu mutabizi gusa Kristo niki ni igiti cy'umuntu gusa nyine niwe wenyine uvuga ati namuwa nacana nahaye. None ngaye bonko tubwira ku buzima bwawe buryo wabayeho nyine muri izo bihe bigoye byo kumwe inzoga n'igihe wabiretse byagenze gute niki cyaguteye kugira ngo bireke icyo gihe wamwaga inzoga. Nukuvuga ngo umuvandimwe nkawa ashaka kutwiza muri byinshi ariko ubonye twagiye tubutanga ku macano menshi atandukanye so nukuvuga ngo iyo ntagukeye mu ijambo hari abaza kubikurikira hano wenda batarabibonye kuri amacano yandi niyo mpamvu naringize wenda ube nkuduheza gasenteze gatoye reka tube nk'abakora icyo bita grosso modo naho ni Faransa nukuvuga ngo igihe natekereje gukizwa kubera ko njewe navukiye mu muryango w'abakizwa ntabwo navuze nsanga ababyeyi banje ari abapagani bari bakijijwe jewe nyine ndabanza ndavuze ka wa mwana w'ikirara nuko none ndangize ndagaruka ndaza ndakizwa kuko nakijijwe hano muri Kenya 2027 nakijijwe hano nja gukizwa nukuvuga ngo nakijijwe 2020 2017 kuvuga ngo nakijijwe hano muri Kenya kigera hano namaze we nahameze nka 6 inzamu nazo namandeka icyo gihe ensemble yari itangiye ifite amezi afane bifunguye kanisa wowe rutaraza nuko icyo gihe nahise namuwa kureka inzoga aravuga ati ibingibi tazo nta kamaro tirekanje inkizwe abo twasangiraga namwe mbashana mu kabari ndabagurira baramwa barasinda umugoroba mu gitondo namukura telefone n'ubwo nabasezeye icyo niho handi twatuje kuvuga kitanje mu kanisa nahise nje direct mu kanisa nuko nta muntu waje no kuguhe no kugusansiza awe aho yatawe nje nyine wifite decision yanje nyine abate mu bokizwa bitanije mu kanisa sanga bashomanda begera namanije mu cyumbe namanije mu korari ibintu byose nuvuga ngo ibyo hanze nahise bitera umugongo
mba ntandukanye nabyo uko niko nakijijwe kugeza n'ubu nyine nasonga mbere turasubira inyuma sindasubira inyuma ugeze neza cyane none se icyo gihe umaze gukizwa za nshuti zawe zindi nuko ngo wamuzivamwe amutandukanye nukuvuga ngo za nshuti zanje tuba duhura ni sawa akanya kuri WhatsApp tukaganira ariko nta birenze twoganira tiyo nshuti yawe oya ubu uriya ubwo kuvuga ngo abakiri mu bundi bwami gusa icyo nkora ndamusengera kugira ngo abashe nawe kugira ute gukizwa abashe gukizwa nabivemo kugira ngo twese tuze dufatikanye muri uyu murimo nico uratubwiye yuko wahise ugenda nyine ufata umwanzuro uja mu rusengero igihe washitse mu rusengero kuko wenda hari igihe abantu benshi hari uko bari bakuzi hanze igihe washitse mu rusengero bakwakiriye gute warashitse se uja kwirega warashitse bigenda gute ico gihe noneho ico gihe nta bantu bari banzi nakishijwe abari banzi ni ba pastori bacu kuko bazansanga abantu bari ntuye bari banzi nabo nyine buke cyego nta bantu bari cyego nubwo kwa tugurira hano muri Kenya abantu ngo bari yabaza muri Kenya twese niwo nirezeho kabisa ndiregaho mena hari bazabicara nuko ngo warabasanze hari bazabicara ndiri urirega urangiza nyina wamuja mu buzima busanzwe neza namanije mu buzima bwa Kristo naho ntiwigeze usubira inyuma nkakujya wireze uvuga ngo usubira inyuma ngo umutima w'Imana ntuzumishimire nuko ngo wewe wamukomeje uracyakomeje kunyishimira umutima w'Imana uracyakomeje kunyishimira uracyakomeje kunyishimira turahindukira turasubira inyuma nasonga mbere wakwibuka se nuko ngo wamugenda usanga pastor cyangwa wegere nk'umupastor kuko ari mutazagira isoni wenda ukagira nk'umupastor ushobora kuba wishikiraho cyane ukavuga ngo reka byibuze negera umupastor ari we umbabarira nuko ngo bose bamugenda urabasanga ico gihe sinarinze ngo uyu muntu nenze gusara abasenga nama mbicara bombi ruhande ubone kashatse kumbwira ngo naza nsengere nanga reka kubereke ngene bari yari atarasengega ico gihe atarasengega yari umuyumbe nyine yari umuyumbe nabona nje ko twari yaranzi ntubwire bati ticara toya ndajari ngene kujari Nsaba ntaguciye mu ijambo je umunsi wa mbere ngera muri ensemble mvuye ruguru kuko nasanze byiringiro ari wahagarikiye shike mu rugo nkazavuga ngo revera ngo yahagarike neza kuko nareze ngo niwe revera kuko hari igihe ruguru warebaga umuntu munini cyane ukamubwira ngo niwe represent no shike nkavuga ngo revera yahagarike neza cyane ayo muvandimwe arakoze cyane kandi dushima Imana yuko yagukuye muri ubwo buzima nukuvuga ngo dusubiye inyuma bukeya icyo gihe waretse ivyo bintu byose ibiyoza bwenge nivyo tuvuga icyo gihe nicyo gihe washatse cyangwa washatse utarabireka nashatse nararetse kabisa namaze gukizwa namangira gahunda yo gushaka namushaka wabuze basobukwe wewe ntuzasohoka jewe ndabazi wewe nakubaje ndabazi nabahehe nabo mu Gahwera nabo muri Kongo mu Minembwe ahantu bita mu Gahwera ndango naho ariko nukuvuga ngo washakiye none nkaho utazaga kubamenya aho ndabazi barageze ntahantu babaye no mukwe ndabazi Gahwera ndahizemo cyane iri wanyu sinari ntarahagera ahantu nagaze ni hariya ni hano ku inganje naho ngaho iri hariya wanyu nahageze none se iwanyu mwari irihe dini iwacu dini ryacu niyo channel yanje 5 MSL pakaringi TV niyo niko twitwa iwacu nundi niko none se mwebwe ntimwapingaga wenda bakadeza kuko twebwe gatwari bakadeza umwana bakadeza abantu benshi baradutinya twebwe Sereza na Kadeza na Mitondi twari bamwe twese twaraduhuza mu gisirimba kabisa abantu bazapinga nabasepa nibaza bapinga abandi ariko twebwe bazaduhurira kabisa mu gisirimba twese namwe byari iwanyu kigiye wenda umusepake aje gutaramya iwanyu babimenya bakamutenga cyangwa ico gihe abana tukiba ruguru hari igihe abana bazaza gutarama iwacu abana bato bo mu wasituza bakaza gutarama yabwiwe mu karere haje natashika bashitse babimenya bakama batenga kandi abana mukora into y'abana yamusinga
none se icyo gihe batengaga umuntu utarabatizwa cyangwa nuko gusa byari ihame uko se cya wese akatenga bagaza babahagarika kandi kubatenga kubahagarika nyine ariko nyine bakaza kubabarira. none se nkiki wibuka ruguru cyane ukumbuye ku cona tuma cyane batekereza cyane niki wibuka ruguru gitandukanye n'ibyo ubona hano cyane ruguru cyo nakundiraga nje nakundaga kuragira inka ariko nyine ntangazi kibaye sinzi cyo nyine nokumbura nje gukorayo abantu ngibashiteyo abantu bose kandi bakaza masuka nanga kubi ayaye bakunda mwari mugira inka cyangwa twari tugira inka nabaga mu kiraro sinabaga mu kiraro nagaza amara amezi 10 mu kiraro ndataha nuko undi wigaga icyo gihe nagiye mu kiraro noneho nagenda ngiro gatandatu namamara amezi 10 urangije wa gatandatu ntandi mashuri uzabiga nyine warangije icyo gihe narangije 2015 2016 icyo gihe urumva iwacu nta university zari zitaratangira cyane kigaba nko kumanuka ukaja kwigira mu mujyi so naje nambanza ndicara uwo mwaka ndangize kuyicara noneho urangije icyo gihe Kenya yafunguye tantwara muri Kenya ni tuyangira nose none se icyo gihe uravuze ngo wagiye mu biraro umara amezi 10 uragiye nase icyo gihe waje muri Kenya uje kwiga waje muri Kenya kugira icyo gihe none watuzanya yatubishe twari dufite no twabikina TV gusa yamatesha ngo muje muri Kenya muje kwiga twamaga twishe ngo tugiye kwiga twamatuza direct no muri Kenya shike muri Kenya twamusanga ni izamu ushika usanga yuzo bakubwiye bitandukanye n'ibyo wasanze twari tushobora gutekereza uvuye muhira ahantu ari bituriye neza umeze neza kandi twaje bitaraba shike twamudutira mu mazamu n'ibibi wakoze zamu amezi niba 6 ntazo wigeze gucyuruza iyo ni topic tuzobiga muri part 2 none se n'ubuzima sivyo none se kugira ngo ubuzima bwa ruguru nuko ngo ahantu hose ugeze kumva ugomba kwiadapta na situation wasanze twavuze ngo ingigera hano nakoze zamu icyambere nuko ngo waje hano muri Kenya uje kwiga ushika usanga izo uje gukora bitandukanye n'izo ushike ukora izamu kandi nakazi nico gihe nyine nakazi ntugomba kandi nico gihe iruguru abantu bari bakira abana kuko nta muntu iruguru bategera ifaranga kuri so niyo zo ifaranga zo kugura ihuzu uruguru ifaranga zo kugura kirato ariko tugeze hano wamuba responsable wawe wenyine muri kintu cyo ugakora kigura ibintu keneye byose icyo gihe twebwe wenda twari tutaragerana numvaga ngo abantu benshi bakora akazi kizamu karangiza kagashira kigihe kashize wewe nakaye kandi kazi wabonye turi mu kwiganiro kandi twavuze yuko iki kiganiro nyine tuzatugenda dukora ku bintu zose nta kibazo iki kiganiro turaza kubwira turagira tamu erikomeye nukuvuga ngo jege nakoze zamu ndari ico gihe nari mbari isambu nari ntwira rusambu niyo nabaga nikora izamu ndangize mvayo nza ino maji izamu rirarangira rirashira cyakora n'ikimanye nari nkuyemo ndivemo ncuruza sinekindi ikaho sio ayikazi n'icuruje yacuruje imyenda yacuruje imyenda ndagenda nkarangura amashati nkarangura amabalo ndagenda ngikoma nkarangura amabalo kayisatura ngakuramo amashati meza yose kayashira aho ngaho nkagurisha icyo gihe urumva kera umuntu yaratangiye kera kumenya akazi ndacuruza imyenda y'amashati inkweto bene izo ngizo nuko turangiza ubuzima urendereye icyo gihe wacuruza amashati urumva wenda ngani ko muri icyo gihe waje gushaka nicyo gihe nari narakijijwe wari warakijijwe narakijijwe ninjiye muri utwo tuzi ariko natwo ndangiza ngene imbere ndatureka
urakoze cyane kuriya iyo watumiye umutumirwa abantu bakamenya uwo ari we n'ubuzima yagiye acamwe nazo biba byiza cyane. None se uvuze yuko wakijijwe kandi wakira umwami umukiza w'ubugingo bwawe, sibyo? None se ahantu barizwa mu rusengero ukora akahe kazi cyangwa se ugira ikihe giti mu rusengero? Narakoze cyane mu rusengero, mbarizwa mu itorero Church on the Rock Assembly, niho nsengera. Itorero ryacu riyobowe n'umushumba Dr. Bishop Moise Byicaza, niwe bishop wacu. Turanamushimira cyane, turanamusuhuza kubera ko agenda dusapotinga muri byinshi bitandukanye. Agira amahoro y'Imana, turamuzirikana wacu. No kuvuga ngo hariya mu itorero umurimo nkora jewe ndi umwarimu w'abana ba Sunday school. Ubu niwo murimo wanje ukora mu itorero. Ubundi murimo ni ubusobanuzi, interpreter. Igiswahili. Icyongereza ntacuze. Icyongereza twize muri systeme francophone, ntabwo twize muri systeme anglophone. None cyo gihe bagukubera uguru bakubwira ngo uje kwiga, ntanti wigeze wiga byibuze n'izo umweru 2 cyangwa amezi 2 formation y'Icyongereza. Cyo nje ndakizi. Urakizi? Cyane nakoze formation y'amezi angahe? Y'amezi 6. Mu buryo bugisobanura. Aho yagisobanura zogora kubera ko ubundi formation, iyo ukora formation twe turayikora, umva uranga kuyikora ukaja muri shuguri zindi za buri munsi, basanga kera ntiwe adapting na cyakindi wize, sanga mu bundi buzima busanzwe. Ariko ntaho wonta ngo nani kwidefendre mu Cyongereza. No habe n'umukanza zampura n'umuntu waba mu Cyongereza gusa, tukama kamushinguza tukavuga kugeza aguze kandi akumva. Yewe iki cyo kugurisha icyo ntaho takizi, nta kubaza ngo how much, bene izo ntaho takizi kabisa. Iki cyo kiroroshe. No mu ikanisa kandi ntibaza kubaza amaverbe cyangwa ntibaza kubaza ntibazabaza, ariko iyo basomye ikintu ukagenda ugisobanura cyane kubera ko n'insobanuro y'Iswahili n'Icyongereza very soon uzogisobanura. Zagisobanura utarakizi. Nakino gusingura ko formation. None se formation wakoze y'icyumweru kimwe wasobanura Icyongereza? Yes, icyumweru kimwe. Nakoze formation y'amezi 6 n'umufite ibitabo mu nzu. Wanditse? Zaje nigagamo ndabigira. Naza nigiye kuri college. Ye college. Niturangiza ndakoze certificate yanje. I have my certificate for in English. Ndari kubabwira nyine yo kufite nyine no certificate mu Cyongereza nyine kugira ngo abantu bamenye uko wacize. Si ngombwa kuvuga ikintu tateguye mu Cyongereza ntabwo ari byo. Ariko iconzi cyose ndakizi jewe kubera ko twovugana nawe iminota nkingahe cyangwa nakubwiye ko ara wonta nkamenya ibyo mpiku, ariko harabo gushye kuri gutavuza na formation tuhikura. Niko bigomba kumera. Nigeze kumva umukiriya umuhungu umwe ahacuruza aramubaza ngo how much, yamavuga ngo ni radio. Urumva nyine Cyongereza ni nkakiza gishaka cyo kiragwa, ariko eka dushishikariza abantu kwiga. Ura kwiga ni byiza. Nutiga Icyongereza wige theology kubera ko nta uzumenya byose, kandi kwiga abantu benshi ubushobozi si bwinshi, ariko urebye umugabo ushobora kwiga wo gufasha ni time ahantu uhagera bakavuga ati dukeneye umuntu wize computer. Apana wize bibiri, umuntu wize computer. Nimba warayize ukabonye akazi. Dukeneye umuntu wize machine kogosha. Warayize. Warayize ukabona akazi. Kumva uko umuntu wese agomba kugira akantu kiba yagiye yadaptamo agomba kumenya. Ese wigeze kwiga theology nsubiye inyuma buke? Theology narize ubusa ndakomeje, ubundi mfite gutangira muri uyu mwaka ngomba kwiga yako nizo ndi guharanira. Ngomba kwiga Bibiliya kamenya hagira ubwenge bwagutse. Yako muri ubuzima turimo tugomba kuba umuyobozi udafite ubwenge bwagutse ku buryo awuyobora wenda hari icyo bashobora kukwigiraho, kandi tugaharanire guhagarara imbere y'abantu udafite icyo ubabwira cyangwa ubarusha, ahubwo iga numara kwiga uje imbere y'abantu kuko hari ikintu uzobarusha bakwigiriho.
ariko ubundi ntaho bihuriye. Hari n'igihe ushobora guhagarara imbere y'abantu hariho abakurusha, ariko kubera nyine ibyo wize bikanatuma nawe batanagusoma cyane. Nizo wize iki kandi ari hasi cye abadoktora nyine nizo mbaye nkubwira wewe wize kubera oya ntabwo mbifuza nyine ahantu nari mbivugiye sivyo, waruze ngo ugomba kuyiga wenda abantu bakagendera mu murongo wawe. Rero kujya nubwo wakwiga sivyo, ariko ugomba kumenya ko hari abandi bazi ibintu kukurusha. Niyo tuvuga nyine niko mu gihe cyose uhagarara imbere y'abantu uzomenya ko ari hasi cyaba lisansi n'amadoktora bicaye hari hasi. Kuko ibyo uvuga hari igihe uvuga iyo yabikoreye analize akaba atuye umuntu wenda yatoratowe izavuga yatoratowe kuko ntiyabyize. Niyo mpamvu tugomba kwiga nimba wenda uteganya kuzoba runaka iga numara kwiga wenda uzohagarara imbere y'abantu ufite ihakiri. Negeze kubona igihe kimwe uhawe defanda wewe na Ndabagaza Eric hajya mwari he? Twagiye kudefanda Mombasa. Uramuzi Ndabagaza Eric? Turamusuje cyane Eric. Ari he ngo yabuze? Eric kandi urakumbuye cyane. Ariko Eri watashe uri mu natahe turagukumbuye kabisa kandi ubigarama cyane mugoroba wa. Niwe turafatikanya hano muri church yacu yo kuri Medi. Niyo dufatikanya. None iriya kwazazana amavuta menshi nabonye nyine ntango genda nushika hano tuzaba tugwitiriza muri studio unariri Ndabagaza official tuzaba tugwitiriza muri studio. Nagira ataha ariko yarambwiye ngo ari hafi kuza, hari igiterane arimo Mbarara gikomeye cyane. Ubogeze Mbarara ariko ni nakivare kizabera ko yambwiye karaza vuba cyane Eric Ndabagaza. Oya naze bagukumbuye cyane gira ugaruke. None kuri ubu kubwira ngo dutahe ruguru wazakira gute? Dutahe ruguru nico kintu nkunda nyine. Je nkunda ukundi wacu cyane kuvuga ngo ruguru wacu muri gakondo uri umuntu akunda igihugu ciwe kuri nyine aba yiyanga. Ariko kandi tugira amahirwe Imana ikadufasha tukabona amahoro muri cya gihugu twogitaha twese muri Kenya n'abari hanze bose botaha tukaza kubaka iwacu niyo tugomba kubaka n'abana bacu bakazobona aho bazotura bana tukabimpunzi n'abana nabo bakorera mu buvuzi. Wenda dusenga Imana idufashe, Imana duhindurire amateka, ihindure ubuzima bwacu. Muvandimwe kumaze iminsi hano muri Kenya waba warubatse inzu yawe ubamo cyangwa uracyakodesheje? Niki washishikariza abantu wenda uracyakodesheje abantu nsubiza ahantu cyangwa wubatse inzu yawe kuko umaze iminsi muri Kenya? Ariko Gahwera TV munyumvire nk'icyo kibazo ahabaza nyine nakubajije azimu wanje arahazi uragisubiza kugira ngo nanje azantuye ubwira impamvu nakubajije none ngo nyujuje inzu kuko hari abantu benshi bazubatse we hari yujuje wewe ntayo ariko hari abo nzibaza ntaje ntayo nawe ntayo none se watashe ukareka ibintu zo gutaha iwacu aracyari intambara tituta amahoro tayaboneka. None we ntwabona uko uri mu bantu bozana amahoro watashe? Yes natashe amahoro yoboneka ariko kandi ntanjije nyine sinoyagaruka ariko dutaje twese amahoro yoboneka. Onya no kubwira ngo dutaye womasha je nawe sinzo sinota kubera ujanye iki iruguru ujanye iki ujanye izindi mbaraga tazo ko shoka mwinira ari antu Wewe ni umuntu mwamashije kagera ari abusiya ya makrosinga amagaruka cyore nkura mpaka kubera iki gutaha tuzotaha kubera ko turasenga Imana igitondo kimwe Imana izoza muri bendera ryayo niturangiza abantu bose bamwe duhambira dutahe twurira imipaka dusubire muri Kongo. Rero bavandimwe tugana ku musozo turabashimiye cyane abadukurikiranye kuri kino kiganiro ndabizi ko genda kibafasha cyane twagenda dukora ku bintu byinshi ariko tugenda twibanda cyane Gahwera TV genda yibanda cyane iwacu ruguru nyine yibutsa abantu amateka y'iwacu. Senke Misele Pakaringi TV tugenda twibanda cyane ku ngo zacu duhugura ingo zacu dutanga impanuro ndetse tuvuga no tuganira no kuyobokamana
kugira ngo n'umuco wacu kinyamurenge kudatakaza umuco. Rero turabashimiye cyane kandi tubashishikariza kudukandiraho no kudutera comment mudushishikariza. Turabashimira kandi turabakunda. Imana ibahe umugisha dusubize ndata umwanya kugira ngo tuze kurangiza ikiganiro cyacu. Muvandimwe arakoze cyane kandi turashima yuko yitavye ubutumire bwacu, wagize neza. Hariho byinshi ariko akora ko yemeye kubisiga kugira ngo tuze kubana muri uno mwanya. Rero wagize neza muvandimwe, Imana iguheze umugisha. Hanyuma dushimira abantu bakomeje kudukurikira, n'ukuri muri abantu b'ingenzi cyane. Twebwe ntacyo twageraho tutari kumwe nawe. Comment zanyu twaraye tuzibonye, turishima cyane. Nababwiye yuko inama zanyu zirakenewe. Nta umuntu yagera yumva ko adakeneye umugenzi atagizwa n'abandi. N'ubu nukuvuga ngo nimba iraca nawe hayikurikirwa nuko hariho abakuri inyuma, nuko hari bagutera inkunga. Rero bavandimwe, icyo twabashishikariza mukomeze mukore subscribe, ikiganiro muza mugisangiza abandi kugira ngo bazakibonera imbere y'ibakagisha. Turabashimiye cyane ku mwanya wanyu mwatanze mukabana natwe. Iyi ni channel yanyu nziza kandi muhamukurikirana muri benshi ku migabane y'isi. Dukomeje kubashimira cyane. Yitwa Gahwera TV1, naje uyikoraho nitwa Nzoba Freddy Sikubwaho. Zobaho Freddy Sikubwaho. None se nkubaza akabazo wabaje cyane sinakubaza. Kanone se wambaza gutamisha gutumi. Oya twembi twatumiranye turabatumira ngo dufite channel tugura kuri channel. Kurumva wanyegeje nanje ngomba kwiyegereza kandi ngomba kukubaza. Karisa kandi igico tusabe uyu muvandimwe Gahwera TV hano hari ubuhamya afite. Mugende mwandike muri commentaire mumusabe ubuhamya afite bwiwe azoze kubaheza kuri channel. Arabufite ndabuze jewe. Rero muvandimwe sikubwami cyangwa sikubwami bisobanura iki? Gatsoro ngeze nisobanurira abantu. Izina rya Sikubwaho cyangwa urashaka mbanza ngusobanurira rya Karisa cyangwa ngusobanurira rya Sikubwaho? Ngadusobanurira Sikubwaho. Ni Sikubwaho ni Sikubwami. Sikubwaho ni izina ry'ikinyamurenge sibyo, kandi ntabwo ari izina nagiye tora hano. Sikubwaho ni ukuvuga ngo ushobora kubaho kubw'Imana. Ni ukuvuga ngo ushobora kubaho kubw'Imana gusa. Utabaye kubw'abantu, ukabaho kubw'Imana. Si uko se ntibihagije. Sikubwaho kuba kubw'Imana. Ni ukuvuga ngo none ngaho wenda wavutse barakugwanyije cyane ngo bashe kubaho. Ni kuri umwana uje kubintwara nyine azagwa akuntu nyine. Uje kubicamamare azagwana. Niyo mpamvu bamwise Sikubwami. Sikubwayo. Rero Sikubwaho ntuze no kurivuga. Sikubwaho. Sikubwaho bantu ni kubw'Imana. Yes. Aho ngaho birumvikanye. Rero bavandimwe turabakunda kandi turabishimiye. Rero dusoza ikiganiro cyacu hano. Tuzogaruka kandi tubazaniye part 2 y'ubuhamya bwiwe. Iyo ngiyo yo lazima igomba kubaho. Umuntu yicaye hano yicaranye ubuhamya. Ubuwe buhamya jewe sinigeze mw'inzoga, nakuriye mu itorero muri kadese, nakoze ndi umuyumbe kugeza n'ubu. Wamutse umuyumbe kugeza n'ubu? No ndakomeje. Wewe nta kantu wigeze kwikora kike ko nyine kupagani usibye gukura inyana z'abandi amahembe wenda uzisanze mu guri. Nicyo nta kindi. Aha. Oya hari ubuhamya nzi wenda ikindi noba narakoze ntobesha sibyo. Ukaregera cyagihe umugore amaze gutarika nk'ibitoke byiwe sibyo, ukamukarikira ukamubiheza nk'icyumweru n'igice ikaneka cyage bitangiye kuneka ukaza ukavundura. Nicyo ntakindi. Aho reka nkwaza akabazo kamwe. Wageze muri Kenya ryari? 2017. None ngo twagire hano rimwe ngo waje kandi bitogeze hano. Naje nyuma 2017. Aho ushaka irangira. Ushaka 2021. Aho nukuba ngo hano muri Kenya yakubaza bansubira ikibazo bibiri. Hano muri Kenya ni izihe mbogamizi wahuye nazo hano muri Kenya? Ugeze hano muri Kenya mbiri mbogamizi wahuye nazo uburyo muri Kenya hakwakiriye nk'utubwira imbogamizi nahuye nazo cyane mu kazi kawe ka buri munsi. Akazi ka buri munsi umbwire imbogamizi wagihura nazo. Mbere yo no kuba nta cyangombwa
kontra cyangwa kuko bagaza gufunga kanje kanje bakazanja za musini nage mukasi aha iyo ni imwe indi wenda ni igihe nabayeho ntarabona akazi ko gupagasa gusa neza aha nta yindi challenge wowe nayo mu kazi challenge ntiziburaho mu buzima kandi nk'abantu bakishijwe hari n'igihe nyine abantu baguca intege mu rugenzi nyine bene izo nawe urazumva ariko nta kindi sawa arakoze cyane turamushimiye cyane uriya ntawuze nje hano nje nzovuga muri part 2 yanje challenge nawe nazo hano mu kazi iyo ukira muri Kenya uzura na challenge bataragumura tuzumenyera ariko rata indi nahuye nayo igihe nashitse mu mujyi telefone yanzimanye sivyo sister amira kwaza tuvugana ngo uratega imodokari za muhike noneho njewe bamakanga bambaza nkabwira ngo njewe ko ndaja mwisho no ko mbaye ko ndaja muhike noneho nagira ucya numva ko icyamfashije n'ubanga imodokari ziva mu mujyi zazija Kasarani muhike zihagarara niho mwisho bapfe kuvuga ngo mwisho wa gari nama nibwira ngo ndashika gusa ikindi ntamenye sinamenye ifaranga narishe shobora kuba narishe 200 cyangwa nkariha kimwe cyangwa nkariha 100 kuko sinarinzi ifaranga ikindi urumva nyine iyo umuntu ugeze ahantu uri mushasha nagiye kugura nk'imbuto ahantu ku muhanda tanga ifaranga gusa sinamenye ngo ni 500 sinamenye ngo ni 1000 kuko nyine ahantu ugeze ubwa mbere hazagucanga ariko uvuye mu mujyi wasubira ngo mwisho sinabwiye ngo bagushitse mwisho niba hati nagise nuko nyine hari mwisho wa gari mwiki namanururuka yeme murakoze cyane umuntu yakire hano iyo bazamuhumura bakamukuramwo ibikoma no kuvuga ngiwe yageze hano barangize baramubwira ngo ari mu mujyi ngo atega imodoka imushitsa mwiki arangize bahita bavuga ngo atega ngo abwira makanga ngo bamugeze mwisho ntaguciye mu ijambo ndi wacu waje nyuma yanje yageze ari mu mujyi nawe noneho tuja kumutega tukamaye yewe muvandi ugeze he ngo ageze ngo ku bagore basuka naho n'ibyapa bamanitse gutya ngo ageze ngo ku bagore basuka hareba abantu hari abagore basuka nani byazapa bazamanika mu mujyi murakoze cyane turabashimiye cyane badukurikirana hirya no hino ku isi dukomeje kuba kaze kandi mugena mu twigana zacu Imana ibamugisha soga kubutaha ciao